Bravo, bravo! Baturage ba Ngororero, murakoze cyane. Ubwo murakoze cyane, ubwo ni ukungabira, murangabiye, ndabashimiye. Muraho, murameze neza. Baturage ba Ngororero n'abandi bavuye ahandi bari hano, nagira ngo mbabwire ko nishimiye kuza hano kubaramutsa, kubashimira ibyiza byinshi dukorana. Dukorera igihugu cyacu. Hari Valeri ibyo amaze gukora hano, ibya Setu nanjye ndabizi. Ariko icyo ntazi ni ukuririmba nk'uko yaririmbye. Iyo mbimenya najyaga kubanyurizaho indirimbo ibashimira, ibaramutsa, ndetse irimo kubitura ko mwangabiye. Reka rero nanone mbanzirize kugushimira, usibye mwese uko nabivuze, ndashaka gushimira abayobozi, abanyamiryango, imitwe ya politiki iri hano twabwiwe ifatanije na RPF. Gufatanya ntabwo ari intege nke, ahubwo bigaragaza ubushake n'imbaraga nyinshi. Iteka iyo abantu bashyize hamwe nta gishobora kubananira, nibyo. Muri politiki rero hari ubwo abantu babyumva gutyo ngo imitwe yafatanije na FPR ngo ariko buriya kuki bo batakoze ibyabo, bakibwira ko ari uko byabananiye. Ahubwo ni uko bashyize mu kuri, babona ko dufatanije bagafatanya na FPR ibyagerwaho ni byinshi kurusha ko buri umwe yanyura inzira ye ashaka kugerageza ibyo ashaka kugerageza, bamwe bigakunda abandi ntibikunde. Ariko iyo abantu bafatanije birakunda, byose bikabakundira. Hanyuma rero twaje hano kugira ngo tujye umugambi w'ibyo tuzakora itariki 15 z'ukwezi kuye tugiye kujyamo.
Nabyo kandi nabyo bifite amateka aganisha aho ngaho. Ngira ngo byavuzwe no mu 2017 twari hano. Ndetse na mbere yaho nabwo twaje hano. Ibyo ni urugendo. Urugendo rwa politiki, rwa demokarasi, rwo gushyira hamwe ndetse n'iterambere. Uyu munsi niyo tariki 15 z'ukwezi gutaha n'uguhitamo. Uguhitamo gukomeza iyo nzira, n'uguhitamo n'abayobozi mufatanye iyo nzira. Itariki 15 dufite guhitamo ibintu bibiri. Abadepite abona bo mu nteko, hanyuma n'uzayobora Repubulika y'u Rwanda. Hari abatajya batwumva rero batumva u Rwanda, ariko buhoro buhoro ibikorwa bizajya bibasobanurira. Biriya twavugaga mbere ngo 100%, hari abantu bumva ko 100% atari demokarasi. Kandi bazabyumva kuko demokarasi inzira turimo, ibyo tuzakora itariki 15 ni ibireba u Rwanda, ntabwo bibareba cyane, bireba twe dukora ibitureba. Ngo 100%, ngo 100%, ariko ishoboka ite? Ngo ubwo nta demokarasi ihari. Hari uwo nabajije ejo bundi nabaye ko abayoborwa na 15%, iyo ni demokarasi gute? Hari benshi batorwa bakavamo babonye 15%. Ndetse n'ababatoye ari nka 30% cyangwa 40% y'abagombaga gutora. Iyo niyo demokarasi gute se? Abo nimugakanguye na byinshi, bimwe birakangana gusa, ariko buriya harimo n'ubujiji. Ubwo murabatumiye ntabwo nirirwa nongeraho. Rero twe dukomeze inzira yacu, twe tuzi aho tuvuye, tuzi aho igihugu cyari kiri imyaka 30 ishize. Ibya mbere yaho sinirwa mbivuga, nabyo ntabwo byari byiza na gato. Ni nacyo cyatumye iby'imyaka 30 ishize biba. Ibyo ntabwo nirirwa mbisubiramo, twe turareba imbere. Birivugira, turakomeza iyo nzira, twiyubake. U Rwanda, Abanyarwanda, ndetse bisa nk'ahandi muri Afurika, hari igihe twamenyereye ubukene,
ko tugomba kuba abakene, ko tugomba kubaho mu mwiryane, ko mbese dutungwa na ba bandi ndetse n'Imana gusa. Ariko burya abo bandi bagutunga Imana yakuremye yagutunga, ariko njye ndiho ndashakisha hagati aho, kuki baba bandi bakaba Imana gusa twebwe turi? Natwe tugomba kwitunga ariko. Hari abandi, hari Imana, bakageraho bihera. Sibyo? U Rwanda rwacu rero, amateka twubatse muri imyaka 30 ishize. Icyangombwa ni uguhera ku ruhare rwacu. Ntibitubuza kubana n'abandi, ntibitubuza gufashwa n'abandi, ndetse ntibitubuza ko Imana itwibuka, ikibuka ko turi abayo. Ariko burya Imana nayo tujye tuyifasha, yibuke ugerageza. Ugerageza kuko yaduhaye byose. Yaduhaye amaboko, iduha ubwenge, iduha igihugu cyiza nk'iki, sibye baje bakagicamo ibice. Ariko dufite ibintu byiza duheraho. Iyo nzira rero turimo, naho tugana mu myaka 5 iza, turashaka gushimangira iyo myumvire y'imikorere, yo kwikorera, yo kugerageza ibyo dushoboye byose, duhereye no ku byo dufite kandi birahari. Ndetse icya mbere dufite, igihugu gifite, ni mwebwe. Birashaka ngo mube muhari koko. Birashaka ngo tube duhari, bitari inkuru gusa. Ibyo ngibyo, ibyo aba ari byo dushyira imbere. Hanyuma rero, niba imyumvire ari iyo, ubwo guhitamo biragoye koko. Reka twihangane tugere ku itariki 15, ibyo nabyo batazabituziza ngo twarihuse. twihangane dutegereze itariki 15, hanyuma dukora akazi kacu tugomba gukora, duheraho dukora ibindi byiza biri imbere. Njye rero nk'umukandida wanyu wa FPR ndetse ushyigikiwe n'indi mitwe ya politiki yavuzwe, ubwo njyewe ndumva icyizere mwampaye, icyizere mbagirira ubwabyo byaratanze igisubizo. Sibyo?
Hanyuma ibyo bavugaga byigeze kuba muri iyi misozi bihungabanye mu mutekano buriya nabyo twarafatanije turabikemura tubishyira iruhande ngira ngo ndetse twabishyize iruhande tubishyize iruhande ntabwo byagaruka ntabwo byakongera rwose n'abakomoka muri ibi bice bamwe ni bake cyane nk'umwe banza ari umwe cyangwa babiri bajya bagana muri iyo nzira buriya turabihorera ubwabo ngo bazitsinde ibyo simbizi ariko ibyo nzi ni uko ubwabo urabihorera akaba ari bo bitsinda utiriwe wangiza imbaraga zawe n'ibindi rwose ubumwe bw'igihugu twubaka dushaka kubaka twubatse inzira y'amajyambere tuyirimo igisigaye ni ugushaka uko twakwihuta gusa kugira ngo ikibazo dufite gishobora kurangiza mu kwezi kumwe kuri imbere cyangwa umwaka umwe uri imbere byo gutwara amezi abiri cyangwa imyaka ibiri birangire muri icyo gihe n'ibindi byose rero hari ibikorwa remezo hari amashanyarazi hari abana kwiga amashuri hari iby'ubuvuzi ubuzima hari ibyo guhinga korora bya kijyambere biduha umusaruro mwiza bidutunga tukitunga ibyo ni byo dushaka si byo ibisigaye ubwo twese naho ngaho ni ku gipfunsi gusa ubwo ni ba bandi navugaga batuvangira batumuye umwuka batuma ariko ubwo icyo ni cyo gisubizo uritsamura bigahita rero ndabashimiye ndabakunda nzi ko dukundana byumvikanye neza twese twumvikanye buri wese azi inshingano ye uko mwuzuza izanyu n'abo mutora bagomba kuzuza inshingano zabo uko bikwiye si byo ntabwo tuzabatenguha nk'uko mutadutenguha hanyuma rero reka mbareke mujye gukora iyindi mirimo amasezerano ni yayandi ubwo kandi tuzanagaruka hanyuma rero za nkumi n'abasore
bazi iby'imyidagaduro nababwira icyo badushyirireho twidagadure. Murakoze cyane, mugire ubuzima bwiza.